Shimwe yabandi ntarebera mu madirishya abandi batama Yesu tarobanura ku butoni araza asura ibyanjye byapfuye bibaho indirimbo yanjye yari manuza geza he gutuma mpinduka urugero rwiza rw'uwatawe ngahunga inzira nyabagendwa nkanyura mu dusesero kandi mfita masezerano atabarika wampaye nahoraga njya kuvumba amashimwe y'abandi ntarebera mu madirishya abandi Yesu tarobanura ku butoni araza azura ibyanjye byapfuye bibaho indirimbo yanjye yari manuzageza he gutuma mpinduka urugero rwiza kuwatawe gahunga inzira nyabagendwa nkanyura mu dusesero kandi mfita masezerano atabarika wampaye indirimbo yanjye yari manuzageza he gutuma mpinduka urugero rwiza rw'uwatawe ngahunga inzira nyabagendwa nkanyura mu dusesero kandi mfita masezerano atabarika
Yesu yakongeje itabaza ryanjye imurumwijima umucyuraganza yampagaritse ku musozi wanjye amijwi ryo kuvuga imirimo ye Zaburi ndirimba si ya Dawidi Zaburi ndirimba si ya bene Asafu nimva mutima ayizanjye fitubuhamya bwigendera Yesu yakongeje itabaza ryanjye imurumwijima umucyuraganza yampagaritse ku musozi wanjye amijwi ryo kuvuga imirimo ye Famoyo ninajua wewe ulinita mwaminifu kazi ulioanza maishani mwangu na kwamini utaimaliza sitafamoyo wewe uliniita mwaminifu kazi ulioanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza na kuamini Na kwami